rero ko kunumvaga mbikunda mu kina film na nayikoze ifite passion script nararaga nyisoma nkabyuka nyisoma ngumva sindabifata numvaga umuntu agomba kugenda bifashe byose kuko nakinanaga n'abahanga bangenzi nari nyine muto byatari ku buryo ibintu nabonaga byose byantunguraga ubonaga ibintu byose ari bishyashya nabonaga ibintu byose ntabizi nabonaga ibintu byose ntabizi umwana agahinja seza umuntu aba akiri umwana cyane seza wari ukiri umwana ukiri agahinja nawe nawe wari ukeneye kurerwa ukeneye kurerwa aho kubwira ngo urangiza kurya wandurure kutashashe igitanda urumva rero nawe ugatangira kubona umuntu noneho ushinzwe yego kandi ushinzwe wenyine wenda nubwo ababyeyi baba bahari ariko imbere na mbere niwe uba umushinzwe yego urumva rero challenges zo ziba ari nyinshi cyane ziba ari zose buri munsi wiga ikintu gishyashya kandi ukakiga ugomba kugikora hari abantu tungana hari abantu bafite abana tungana ariko kubera nk'ubuzima baba baranyuzemo ugasanga yaramuhishe yego akaba yanarongorwa n'umugabo atazi ko afite umwana ibyo biba ari ibikomere byavuye cyane cyane nko ku babyeyi cyangwa abantu bari hafi ye bamwereka ko yakoze ibintu bitabaho yabaye igicibwa noneho nawe mu kwidefanda ko akumva ko yahisha wa mwana agasibanganya n'ibimenyetso byakwerekana ko yigeze abyara kuko umubyeyi niwe wa mbere ukubwira guhituze guhumuriza ukumvura komeye kuko abantu bose niyo bavuga uriya mwana rutwite ariko mama yakubwiye ati humura uwumva nta kibazo na kimwe ufite nta n'ikibazo n'umwana washobora kugira ibimenya mama niwe wabimbwiye ariko yabimbwiye nanjye maze kubikeka maze kumva ko ari byo ko nari nanutse nari mfite mu ndato cyane nkabona ndi kubyibuha mfite apeti nyinshi n'ibitotsi byinshi niko kuntu nashakaga kubyibuha ukumva ni byiza nkumva ni byiza nkumva ndishimye ariko nkakomeza nkinga bisanzwe nta kibazo na kimwe nari mfite mama rero yarabibonye arabimbaza ndavuga ngo karabaye ndabyemera nta kintu nigeze ambwira kibi twarakomeje nyine dukomeza urugendo rw'ababyeyi tujya kwipimisha n'ibintu byose by'ababyeyi ariko birarangira ariko nyine nabonye amasomo umaze kubyara bituma mvuga ngo ubu ngubu ntabwo nabyakongera nabitekereje reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikiye ibiganiro bitandukanye byo kuri Rose TV Show mwongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi aho mudukurikira muherereye hose hatandukanye hari mu Rwanda hanze y'u Rwanda mwese mudukurikira nongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu munsi tugiye kwakira umukobwa mwiza cyane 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 nuko muransengerera nana ngo haha ikaze umeze neza umeze neza urabizi ariko se kuri mwiza koko wamugani hari igihe umuntu abikabye umukobwa mwiza cyane uzi ni uko utazi hari abantu twari turi kumwe mbere ko dutangira ikiganiro hari ahantu nari nica ahantu nkorera nari kumwe n'abatipe barimo kumbwira ujya gukorana nana ngo watubabariye tukajyana rero ni ukwe kwimara ariko bari nabakatiye nana ngo wahe ikaze rero kuri Rose TV Show merci finali turabonanye ndabyishimiye hari hashize iminsi urugendo umazemo iminsi rwagenze neza ese rwagenze neza mwaratweretse amatuvidewo n'amafoto nawe wabonaga utuntu nyine ukuntu byari bimeze neza byari biryoshye byari biryoshye uzi gutembera ugatemberana n'inshuti n'abavandimwe na famiye urumva nta rungu ukomeza umeze nk'uri mu rugo kandi ukanatembera yego ubu wararuhutse mu mutwe umeze neza nta kibazo yahabamo akantu ko kuruhuka kuko ubona ibindi bintu ukabona ubundi buzima ugatekereza bundi bushya hari abantu bajya bavuga ngo nta mukobwa ushobora kubasha kwishyurira tike yamujyana hanze rwanda ikibazo mu mutwe muri iki gihe koko ni ukuri ngo buriya
ngo buriya ngo urango ngo noneho nkana nawe noneho kwa kwari ndamwiza waragowe icyo ngicyo nibaza yuko murashaka ngo buse na ngo umukobwa mwiza ni gute ashaka kwishyurira tiki mujyana Dubai ni mu mutwe haciriritse umunyarwanda kazi utekereza gutya bafite mu mutwe haciriritse kubera yuko none se nanayirwa ryamye ndakora kandi nkorera amafaranga so kubera ki se ntashaka kwiha ikintu nkunda nibaza ko ibyo bimwe bya kera cyangwa wenda ibintu by'abana hari ushobora kuvuga ngo uyu muntu wenda ntakora yirirwa mu rugo ni umwana ni umunyeshuri ni gute yishyuriye tike ariko se ni gute namara umwaka nkora imyaka ibiri nagura tike ijya Dubai bikaba ikibazo oya ntabwo ibyo bintu nabikora nta nubwo mbikunda ni agasuzuguro n'undi mukobwa wese yumva ko agomba kugenda ari uko bamuhaye biraciriritse umuntu agomba kwishakamo ubushobozi bushobora kumujyana ahantu wifuza kugera ahantu wifuza kugera undi niwe ugomba kuhijyana byibura n'undi muntu akaza supportinga wowe ariko udateze ko umuntu ari uza kugeza ku nzozi zawe njyewe nibyo nifuje kuva nkiri umwana kandi ni nabyo mparanira mba numva ikintu ushaka first of all hari igihe uvuga ngo nkeneye wenda nk'indege ariko byibura abanza ugire mind zigerayo nimba unashaka kubikora niyo wakwakubufasha ariko uri mu cyerekezo atari ukuryama ngo utegereje ngo umugabo azankorere iki oya ibyo bintu ndabyanga njyewe mbese mbibona ukuntu bivuganye agahinda ndabyanga n'umukobwa umeze gutyo rwose azajya yigaye azajya ajyayo nagaruka avuga ati ndaciriritse umukobwa utegereza yuko ikintu cyose akeneye gukora ari buze kuza kugikorerwa n'umugabo aho ari uvuga ngo uri igikoresho tu iyo utari umwana byibura ngo ababyeyi bagukorere ikintu kuko bagushinzwe ubwo bigikoresho kugira ngo bakore ikintu kuko baguprofita kandi ibyo bintu ntabwo bikwiye ku banyarwandakazi nta muntu ushobora kukwishyurira tike nawe ushobora kuyinyishyurira ushobora nko kumbwira ati dutembere se nkakubwira none se ubu ko muri iyi minsi nta mafaranga afite ati oya ndakwishyura nk'uko twajyana muri resitora ukambwira ati ngwino dusangire birashoboka ko wayishyura ariko kuba wayishyura ntaba aricyo ngenderaho mvuga ngo nzagenda ari uko habayeho umugabo yego ujya nanjye ubwanjye nabishaka nkabyikorera cyangwa se niyo yabikora niyo yari umubyeyi cyangwa inshuti yabikora ariko ntabwo ari cyo mba mutezemo ntabwo ariho mba nteze ubuzima bwanjye yego wawu iyo mindset ndayikunze iraryoshye ni ibintu umuntu yiha bitewe n'icyo ashaka mu buzima yego akakigera kuko kuba waragiye Dubai cyangwa utajyayo ntabwo ntabwo ari ibintu bya hatari nta kintu ubona kirenze kereka amazu nta mpamvu rero yo kugira ngo uciririke kubera kujya kureba amazu wanayareba kuri televiziyo ariko ukagumana indangagaciro yawe wari ubifite kuva kera iyo mindset cyangwa yagiza uko iminsi igenda iza uko iminsi igenda iza kwanga agasuzuguro kwanga ko umuntu yakugira igikoresho nagiye numva ko njyewe nshoboye kugira ibyo nikorera kubera yuko nagize responsabilite nkiri mutoya bituma numva ko njyewe ubwanjye nimba hari no step nateye n'iyindi nayitera rero numva ko njyewe mpagije kuba nagera ku nzozi zanjye njyewe n'imana turahagije kuba nagera ku nzozi zanjye nicyo cyatumye ukura wanga agasuzuguro nimba atari ibanga ku buryo uvuga ngo ntabwo nshobora gukora ibi n'ibi kugira ngo umuntu atansuzugure nanga agasuzuguro bya hatari kubera yuko umuntu ugusuzugura agira ngo burya wasuzugura nk'imbwa kuko ntabwo izigera igera kuri revo yindi kuko uba unayitunze ariko nta mpamvu yo kwemera ko umuntu agusuzugura kubera yuko revo agezeho bavuga ngo n'izibika zari amagi reva agezeho nawe ntabwo yavutse ngo ayiboneho yarayikoreye n'utarayikoreye agize abamukorera ariko ku isi twagiye tubona abantu benshi bagira icyo bashaka bakakigeraho hari igihe rero nigeze kugera wenda ni purayiveti ariko hari igihe nigeze kugera nk'umuntu agasa nk'aho ashaka kugufata mu ntoki
urarya ruko nkoze iki urakora icyo ruko urabona icyo ruko ukoze iki nsanga rero ubwo nuburetwa kandi hari n'igihe umuntu akura wenda ibyo bintu biri muri character ye kubyanga yego ariko mita numva biri too much kubyanga rero bitsunikira kwikorera kugira ngo mbone icyo nshaka oh yeah Ni mindset ndayikunze ntabwo wabyumva. Nawe sharing n'abandi cyangwa nawe sharing ariko nta muntu n'umwe udashobora kugera ku nzozi ze mu gihe afite icyo ashaka. Akavuga ngo ndi gukora nimara gukora nzaruhuka ndashaka gutembera n'inshuti n'umubyeyi cyangwa n'umwana wanjye cyangwa nanjye ubwanjye ku giti cyanjye ndashaka kwiha biraryoha reka nkubwire niyo wajyana n'umugabo wenda bitewe n'icyo agutezeho akagutembereza abagiye we ari kwishimisha ariko we ntago uzishima nyamara nubwo wafata amafoto cyangwa ngo uri kwemeza ntago muri wowe wishimye ariko iyo wikoreye ikintu ukavuga ati iki kintu narakivunikiye naragitekereje mu nzozi zanjye kijyamo none ndi kukibona uraryoherwa nibyo byishimo wumva unezerewe wow abakobwa badukurikiye ndi kumva iyi mindset ya nana abakobwa benshi bayigize ibintu byinshi bamugana iby'agasuzuguro kagenda kavugwa ku bakobwa bagukoresheje ikiniki kugira ngo akundagere ku cyo yifuza arashaka kugurira iPhone kugira ngo abone ubuzima bwawe wenda ibyo bintu byose bishobora kuba byagenda bihinduka ntawamenye byahinduka ntabwo ari ntawamenya byahinduka byahinduka ni uko nyine hari ukuntu umuntu avuga ngo ubu se wabikurahe ngo ubu se ngo tuzitwarabuze ngo ubu se nyine agatanga ama excuse menshi ariko ni uko aba atazi icyo ashaka ubundi mu buzima aha hanyuma rero muragiye nyuma yaho tujye kubona tubona ifoto iracicikanye bati nana yakoze ubukwe nanjye narayibonye ndavuga nana se kuko yakoze ubukwe ntinara ntakoze ubukwe tutarakora ikiganiro n'abantu ikambayo nta bukwe nakoze ni amagambo kubera yuko iyaba ari ubukwe byibura ntabwo wabura na invitasiyo ubukwe gutya oya ntabwo ari ubukwe ni ifoto yari yafashwe se byagenze gute ko iyo foto igaragaza nyine nonaga nyine umukobwa w'umunyarwandakazi umeze nk'umuntu uri urumva uhaye icyubahiro undi muntu w'umupapa mwayifashe gute kuyifata gute mwayifashe nyine hari habaye iki nta kintu cyari cyabaye niko akunda abantu bashobora gufata ifoto nta birenze ariko nta bukwe nakoze ninjya gukora ubukwe ntabwo nzabahisha nzababwira mpumure nzababwira ubwo abantu mwari mufite ayo matsiko yo kumenya nimba nana koko yarakoze ubukwe mukurikije iriya foto mwabonye kubera ko nagiye nyibona ku ma social media atandukanye nanjye nabibonye nagiye kubona mbona bampaye link ngo karabaye ngo ubukwe bwa nana ni uburenganzira bw'umuntu gutangaza ibyo ashaka ariko ndibaza ko wenda nanjye nari kuba nabitangaje cyangwa nabipostinze nta bukwe nigeze nkora ntabwo nzabukora ntabwo nanjye meze nkaho ndavuga ngo ntagikwe ngo njye nzabukora urabiteganya vuba se ndabiteganya wenda ngo ubiteganya njye ngo warabukoze ndabiteganya se hari umukobwa udateganya kuko kereka teka bamwe na bamwe njya numva ngo ntagikwe ariko menya ari bari blag ntagikwe ndayitinya ntabwo ushobora kubyumva iyo numvise umukobwa uri kwivugamo numva ubwo wabunyije hari igihe nyine aba yarahahamutse yarakomeretse ariko njyewe meze neza nzawukora tu igenda oya ntabwo ari kera ariko nanone ntabwo nse nababwira ibintu bitaraba ariko buriya imana nidufasha ibintu byakora bikarangira abantu bagakora ibirori tuzabukora nana uri guca amarenga nkaho bishobora kubara ibintu bya vuba ahangaha muri uyu mwaka kuko ndi kubona korona iri kugenda ishira ntabwo leta iradufungura urumva rero twebwe iwacu mu rugo turenze byonyine n'abantu bemerera kuza mu bukwe abo tubana mu rugo biriya bintu biransetsa by'ukuntu hari abantu bafite umuryango kugira ngo nyine
bara abantu bemera kujya mu bukwe umuryango wonyine w'abantu bari mu nzu wonyine ubwawe ari uba wihagije nta wundi muntu ushaka kwemererwa twe turi benshi ku buryo niyo mama dutumiye ngo dusangire tuba twarenze umubare umva rero corona niduhakanya nyine natwe dukora ibirori nyamara njye hari ikintu ndi kumvamo Nana, hari ikintu ndi kumva mwe nta kintu mwumva uretse baraza kuza kubitubwira icyo nzi cyo turakwifuriza amahirwe masa ikazi icyo nzi cyo nuko uzaryoherwa nzaryoherwa ndabyizeye Nana, ni gute umuntu w'umustar nk'uko uri umustar urazwi ufite abantu benshi cyane bagukunda abakobwa abahungu abasore benshi ni gute managing your fame hanyuma kandi ukaguma ukaba nawe sha icya mbere cyo kuba hambo ni ikintu kwicisha bugufi ukamenya ko ya ntabwo ugomba gusuzugura umuntu uwo ari we wese wakunze ibyo ukora kubera yuko nimba umuntu agukunze haba hari impamvu yagukunze kandi nanone nta mpamvu yo kugendera mu kigare cy'abagukunze urumva umuntu ashobora kugukunda bitewe n'imico ye ati ngo nidusangire ko nshaka ko tujya igisenyi ko nshaka kukujyana hasi none se ko nshaka kugusura ibyo byose ugomba kubimanaginga ukavuga ati arankunda ngomba kubyubaha ariko nanone mfite akazi kanjye mfite n'ubuzima bwanjye ngomba kubamo ntabwo kuko nkunda uzanjyana igisenyi cyangwa kuko nkunda uzanyicaza ahantu hose ya urumva rero ugomba kubimanaginga abafana ukabaha umwanya ukabubaha ukabakundira ko bakunda ibyo ukora ariko nawe ubuzima bwawe ugakomeza ukagenda kuko ugarukiye aho ngaho ukabazengurukamo ejo baguca amazi ya ugomba gukomeza rero nimba hari ibyo bakunze ukora ugakomeza ugahatana ukabikora neza kandi nawe ugakomeza ukabaha umwanya ariko nturenge ukabaha umwanya w'igice ntabwo ubwo bituma harimo abavuga ko mwirata cyangwa naramwandikiye ntiyansubiza naramuhamagaye ntiyakwitaba nagize gute ntabwo byabura ariko buri munsi ndabivuga ko ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo guhaza bwo kuba wahaza abafana bose buretse natwe wenda biba biri na loko n'abandi bose no ku isi hose ntabwo wabishobora kubera ko byonyine nshobora kujya kuri Instagram nkasanga hariho message 800 kibaze se nta nubwo ntiwamenya niba usubiza cyangwa iki gusa hari igihe ucishamo amaso ukagenda usubiza ariko ubonye nko muri free time ugasubiza ariko nabwo ntiwabarangiza gusa turabakunda turabyishimira ko badushyigikira ariko ntabwo dufite ubushobozi bwo kubahaza bazajya bihangana njye yishyira mu mwanya w'uwo muntu yandikira yumve yuko kwakira mesaje wambwani 800 nimba nanashobora kujya muri mesaje ze kuzo kuri Instagram agasangamo mesaje 800 kuri Facebook hariho izindi kuri WhatsApp hariho izindi ufite akazi ufite famiye ntabwo biba byoroshye uri umukobwa mwiza aba igitsina gabo ntibaza ko ashobora kuba gukunda ari benshi nibyo ntabwo mbi ubona rikwesiti nyinshi ahubwo nyembo ni igitsina gore aricyo kimwe n'abana oya njyewe hari abatipe bansajije bavuga ati nana niwe mugiye gukorana ati ntabwo ariko dore ari guseka kuko arabizi intambara yabanjije kubaho ngaho kugira ngo bavuge ngo waretse tukajyana niyo mpamvu nahise nibaza nyine ndavuga nanashobora kuba afite abantu benshi cyane b'igitsina gabo bamukunda ni gute umanajinga abo bantu umanajinga kumenya ngo uyu muntu ankunda urukundo rw'abafana cyangwa uyu nguyu ankunda urukundo rw'urukundo nyine kuko urukundo rw'urukundo se ko wenda ruba ari urw'umwe wamenya ubwo nyine uwaje agatanga abandi nawe ukamukunda ubwo aba yarangije gufata uwo mwanya abasigaye barabafana ni uko nguko bamanajinga abo bantu bameze nk'uko ngo abandi bose baba ari abafana kabisa ndabubaha ndabakunda ariko urukundo rw'umutima n'umwe si byo se nibyo kandi uwo muntu arahari arahari turaniteguye mu minsi iri imbere twa 12 tuzagura amakanzu wawu ese nana ubu hari umuntu urimo kwibaza nirinze kubaza wenda ngo yitwa nde n'uwahe yameze gute kriteri ugenderaho ikintu wagendeyeho uhitamo umuntu mukundana ni ibihe
impamvu kuko ufite abantu benshi ndabihamya ko ufite abantu benshi cyane bagukunda umubare munini cyane bereka ubwiza ukuri kriteria nibintu biba bigoye cyane kuvuga ngo ngiye nkunza uyu muntu ngo kubera impamvu impamvu zirashira yego ntabwo wakunda umuntu kubera impamvu runaka urukundo rutari naturel ntagaba urukundo aba ari profi yego kuko ikintu kintu kinshimisha ndagikunze ushaka nko kuba waje hano kubera inyungu zawe yego atari kubuhakunda ejo baba bagikuyeho cyose kintu cyose aho cyakunye ariko nyiraho akaba hakunda byuko hakunda tu akaba icyamuzanye no kwihagura urukundo rutari naturel rero rwose uko rwarumeze kose n'ibyo n'icyo byaba birimo byose birashira so nagize igihe cyo gukunda nkurikije ibyo mbona ariko igihe cyose bikarangira ubabaye kubera ko ibyo bintu birashira ibyo bintu biramenyerwa ugasanga mu by'ukuri umuntu ntiwamukundaga wakundaga ibintu afite cyangwa se bikaba ari agahararo icyo kero cyo kuvuga ngo ni se kriteri wagendeyeho ukunda umuntu namukunze kuko njyewe nawe twarahuzaga ubuzima bwanjye imiterere yanjye ibitekerezo byanjye ibyishimo byanjye nkabona birahura nawe umaranye igihe ndi kumva ari byiza ni byiza umaranye ndi kumva biri byiza ngize agashya ariko undukanduka ariko keza k'umutima mwiza umaranye igihe kinini mukundana eh tumaranye igihe nk'imyaka ingahe oya ibyo tugira ibanga naza kuza kubivanga taza kuza kubivanga ok hari interview nigeze kumva yawe urimo kuvuga ngo ntabwo ushobora gushaka umugabo w'umukene ibintu by'abakene simbikunda no kubyumva reka nkubwire rero sinkunda ibintu bibi byose simbikunda nanambabarire ndakwigize simbikunda sinitaye ko umuntu yantuka cyangwa se yabifata nabi ubwo nawe afite icyo kibazo ntabwo uzabona umukire yashyizeho comment ngo wa mukobwa uriyemera ngo wese wayashatse ndayafite kuko ntabwo ndigeranya nsaba urumva ariko sinkunda ibintu byaba reka nkubwire uhereye kuri mind z'abakene kuba umukene si uko uba udafite amafaranga gusa ibyo ngibyo ni resista z'abakene yego ya kubera ko ushobora no gusutungura umukire ukavuga ati mpa amafaranga akakubwira ati nta n'atanu kandi ari umukire na mind ze utamujya atakwemera ko umusuzugura atakwemera ko umujyana mu bintu biciriritse yego njye rero mind z'abakene ibintu bibi niyo naba mbirimo bumeze nk'umuntu nyine uri koza nk'ibyondo mba numva biri ntabikunda birambangamira ndabyanga pe urumva rero kuba ubyanga ukajya gushaka umuntu birimo cyangwa nanabikunda yego hari abantu bakunda ubukene n'ubwo wenda baba batabizi ariko ukajya kumva ego mana ubu se ko ibyo bintu bihenze birahenze nyine urese kuki ushaka ko nkunda ibidahenze ibihenze se n'ibyanga ngubwo se ngo kuki ukunda kugaspiya ni gute gusa umuntu wakoze iyo business yakoze business y'abagaspiya yego no ibyo bintu rero ndabyanga niyo mpamvu rwose ntakunda ibintu by'abakene ubundi kubura amafaranga ni resista y'ubwonko mufite ubukene bigenda bigashiduka ugeze muri ya level y'abantu bari muri icyo cyiciro ubu ntari umuntu ushobora kuba arimo kutwumva agahita avuga ati rwa rukundo narimo aravuga ruri naturel ubwo ni biri buze kuza naturel rero ihura n'iki ihura n'irari ryawe uko uteye wowe yego sibyo uko uteye bijyana n'ibyo ukunda ibyo muhuza kubera yuko wowe nta kuntu waba uteye ugira amagambo yego niko uteye ngo uzagire inshuti y'umuntu utagira amagambo
umuntu muzahuza wese ni umuntu umeze nkawe wa wundi uzavugana akavuga akazana amatiku nawe akayazana niwe uzumva ko muhuje iyo umwacecetse undagira amagambo tuvuga ngo aranyumva akanyihorera musko so rero kuba njyewe ariko nteye kugira ngo umuntu duhuze nuko nawe mu miterere ye abafite uburyo ki atandukanye n'ibyo bintu yego afite ukuntu yumva ibintu kimwe nkuko nawe ubyumva okay mhm nokuba ngo wowe byahise byikora kubera yuko umuntu mwahuye n'umuntu muhuza cyane afite imyumvire imwe cyane ni nk'impanga yanjye wow ndakwishimiye ndi kumva biryoshye ibaze ariko gukundana n'umuntu ugahita utekereza yuko nyine kubera ukuntu ibintu bihura wumva ko wagira ngo n'umuntu impanga yawe kubera ko nyine bihura cyane ari erega imana nyine izo bwenge ntago yabwo hari gihe uyisaba ibintu ikaguha nyine ibyo wayisabye wari warabisengeye kugira ngo ubone umuntu mukundana wifuza nabisengeye warapfukamye uravuga imana ngira ngo yanjye kwa ntarapfukamye ariko nabwiye imana ni wowe uranzi uzi uko nteye uzi ibyo nkunda n'ibyo ntanga uzampe umuntu wuzuza n'ibyanjye aho habura harimo umwe donc kwirwamo aho ngaho hafite icyobo umugore ntaba yuzuye n'umugabo ntaba yuzuye neza yari umwe si kugira ngo umwe muzure mu bumwe rero nuko aba afite ingamo nyine afite ingamo waw reka tugaruke ku buzima bwanana muri filime hari muri filime zawe ukina ngenda umufana wawe ese nabikubwiye mbese ko ntabivuze tugitangira koko ako narabikubwiye ngira ngo nahangaha ndabivuze ndi umufana wawe ukina neza pe ukina neza filime mbese umwuga wawe urawumva ukora neza cyane biraryoshye rero nyine kubona umuntu ukunda ibintu akora kandi akabikora neza ku buryo buri muntu wese sha abapinga ngo ntabwo babura ariko nibibazo byabo kandi nabo baduha imbaraga zo gukora hari role bajya baguha ukinamo urimo nko ku nzoga n'itabi biriya bintu itabi harya ntabwo rirajyamo inzoga ntabwo bishobora kwica reputation yawe mu buzima busanzwe bwo hanze bwayica cyangwa ntibuyice biterwa n'uko umuntu ashaka kujajinga ariko ibyo aribyo byose nimba ubona ko utangiye kureba ahantu handitseho filime ntabwo ari ubuzima bwanjye ngiye gushyira hanze ni ubuzima bw'umuntu banditse ndi gushyira hanze so ushaka kuyica wayica ushaka kubireba nka filime wabireba byose biva mu burenganzira bw'umuntu uri kubireba ariko gusa ntabwo ari ubuzima bwanjye buriya ntabwo ari ubuzima bwanjye ntabwo ari ubw'ubuzima mbayeho bwa buri munsi ariko ndakina nkina iriya role nzakina n'indi nakinye n'izindi ariko ntaho bihuriye nanjye yego ntabwo ugira amahane mu buzima busanzwe ko hari igihe njya mbona wa mwifatira uriya umusore witwa ni mana yanjye ukamubwira uti ntabwo uva aha ngaha utambwiye mu buzima busanzwe ugira amahane mu gake mu gake ariko gake katabangamiranye bitageze hari wawu nta role utakina muri filime oya zirahari nka role nyine hari twe dufite umuco nk'abanyarwanda hari n'ibyo nawe ubona ukavuga ati bya bintu bidanje ariko urumva role yose ishobora gutuma hari nk'ibintu tuba tutamenyereye nkatwe wenda nk'abantu bakinya baryamana basomana banywa ibiyobyabwenge biriyo cyangwa se ibindi bintu biteye isoni iyo ukoze soni ntabwo nabikora amafaranga bari buguha ariyo ayo yose ntabwo wabikora ndumva wapi sindabitekereza byinshi ariko wapi ntibitanze uzi ko abantu bakwitiranya ariko nana harimo abantu batekereza ko hari ibyo bishobora kuba wabikina abantu n'uburenganzira bwawe ntabwo nababuza gutekereza icyo bashaka kuko nanjye nk'iyo ndi kureba filime cyangwa nk'ibiganiro ushobora gutekereza ikintu ku muntu yego kikaba ari cyo cyangwa kikaba atari cyo ariko ibyo ntibiba bimureba
n'uburenganzira bwa ba mugani nk'umuntu ureba gutekereza ibyo bifuza ku muntu ureba muri filme zose wakinnye ni ihe filme wumva igukora ku mutima uvuga uti filme rwose ya cyangwa yahinduye ubuzima bwawe mufitanye amateka akomeye kandi kubiki navuga ko filme zose nagiye nkina zagiye ziba biba gita gute imwe yagiye yunganira iyindi kuko kugira ngo wenda ngere muri City Made haraho na muri nyuze niki ariko ngiye filme nakunze niyo nakinye itwa Rwasibo yabaga muri Silver Film Production ntabwo bagikora yego ntabwo igikora yariho hashize iminsi hashize igihe hashize imyaka itanu rero ko numvaga mbikunda mu kina filme na ikoze ifite passion script nararaga nyisoma nkabyuka nyisoma nkumva sindabifata numvaga umuntu agomba kugenda yabifashe byose kuko ko nakinanaga n'abahanga bangenzi harimo abahanga benshi abantu bamenyereye so nkareba kandi ko bampaye role principale nkareba ko ntarabifata nkumva nyine binteye ubwoba bituma njya gukina numva ngomba kubikora neza yego ubwo wananungura mbyutse ati ngwino muri shooting nkahita nza ariko urumva icyo gihe byansabwa kubanza kwikosa ku buryo rubuze kuza yarandyoheye rero nyibonye impa Howard ebyiri za best actress muri uwo mwaka so numva ndabyishimiye kubera ko urumva gukora ikintu ubishaka ari ubwa mbere ukanabonamo izo resita biraryoshye rwose bwari ku nshuro ya mbere yego wawu uhita ubonamo ama awadi abiri yari ku nshuro ya mbere izindi twazikinaga hari amateatre twigeze gukina yacaga kuri televiziyo Rwanda kera ariko urumva byo byari amateatre agenda agahita ya malariya yego ariko nko kuvuga ngo filme ugiyemo muri industry y'u Rwanda bwari ubwa mbere narayikunze cyane umugabo ameze ate umwana ameze ate n'umusore arakomeye kurera umwana umuntu ari wenyine bimera gute biravuna ariko biranaryoha biraryoha kubera yuko bituma ukura ukanatekereza cyane kandi nanone iyo ubonye n'umwana ari gukura ukumva ko hari icyo wakoze ukumva ko ukabona ariga neza ukabona ararya neza arasa neza aratembera birakuryohera wumva ko hari icyo wakoreye ariko nyine biranavuna kuko nta yindi support ufite nanone hari igihe biba bitoroshye hari igihe byanga urumva nyine kandi nta wundi muntu uri buhamagare ngo ukore ibi yego biravuna nanone utekereza ko hari ingorane wahuye na cyangwa challenge wahuye nazo mu gihe nyine ukimara kubyara umwana w'umukobwa nibaza ko ari ukiri mutoya nari nkiri muto byatari ku buryo ibintu nabonaga byose byantunguraga wabonaga ibintu byose ari bishyashya nabonaga ibintu byose ntabizi umwana agahinja seza umuntu aba akiri umwana cyane seza wari ukiri umwana ukiri agahinja nawe nawe wari ukeneye kurerwa bakubwira ngo urangiza kurya wandurure kutashashe igitanda urumva rero nawe ugatangira kubona umuntu noneho ushinzwe yego kandi ushinzwe wenyine wenda nubwo ababyeyi baba bahari ariko imbere na mbere niwe uba umushinzwe yego urumva rero challenge zo ziba ari nyinshi ziba ari zose buri munsi wiga ikintu gishyashya kandi ukakiga ugomba kugikora yego seza ariko bisaba utekereza ko se koko byatumye ukura byatumye uhinduka byatumye ubuzima bwawe buhinduka bwahindutse nyine mu buhe buryo kuva wakwitwa umubyeyi ni nabyo nakubwiraga ko byatumye nanga agasuzuguro
kuko hari igihe umuntu yibwira yuko adahari utabaho cyangwa adahari hari ibyo wabura so rero nk'icyo gihe byabaye ngombwa ko ubanza kwinginga ubanza gusaba so byatumye nkura rero kuko nasanze njyewe ngenyine ari ngiye ugomba kubikora kandi ntagomba kwemera agasuzuguro kugira ngo umuntu abashe gukora ikintu nanjye nakora so byatumye rero ntangira gutekereza cyane ntangira ku donc ukura mu buryo udashaka gutekereza udashaka no gusobanurira umuntu kuko nawe ntabwo ari wowe biba bigupushinga gukora gukora cyane kugira ngo ubashe guha umwana wawe amata abashe kwiga abashe gukura ibintu byose utekereza ko ari zengorana abantu babyara bakiri bato bahura nazo ugendeye kuri experience yawe ingorane za mbere ni ukutabasha kwakira ibyakubayeho kumva ko njyewe nabyaye nkiri muto bigakomeza ari agahinda kuri wowe bigatuma utiyubaka icyo rero hari igihe kiba ingorane ku buryo n'umuntu bimuviramo ko ubuzima bwe bwose bupfuye kubera guhora afite amateka yibuka adashobora kurekura kwibagirwa bigatuma n'umwana amubona muri ya shusho iwanyu ugasanga nyine igihe cyose hashize nk'imyaka itanu aracyari muri muri past ya bya bintu ngo bantenda nkiri muto sinabasha kwiga bituma rero kutabasha kwakira ndetse no gutambuka kuri iyo step buriho hari igihe bikubloka mu buzima bwawe bwose cyangwa se igihe kinini bikagukerereza none se mana yanjye kubyara umuntu akiri mutoya wumva nyine n'inshingano zikomeye niyo umuntu abyari mukuru nabwo ubwabyo wumva n'inshingano zikomeye noneho rero sasa umuntu ari umwana wowe kugira ngo ubashe kubona imbaraga zituma ubasha gukomeza uyu munsi iyo tubonana na tubona uyu munsi byahise biza byasabye nawe imyaka byasabye iki sha njyewe nagize imana ngira ababyeyi baba bampushinga gusubira mu buzima busanzwe bampushinga kujya kwiga kuko njyewe ngenyine n'imyaka nari mfite kabisa menya nari gutansara bambwira ko ubuzima bukomeza bambwira ko nta gikuba cyacitse nkabona rero baramfasha mu buzima bwa buri munsi kugeza ubwo nyine nanjye ntibikuraho inshingano zawe nk'umubyeyi ko umwana rwari ugahangayika cyangwa se yagira icyo akenera ugahangayika ariko byibura bagufasha no gusubira muri munde y'abantu bazima ukagenda ukiga ukabona uri kwigana n'abandi bana ukarangiza ukabona nta kibazo barakwakira urataha nk'abandi bana nta siteresi bagushyiraho cyangwa ngo bagushyire hasi ukagenda rero nabyo bifasha wenda byamfashije ku gusubira mu buzima busanzwe numva ko nta kibazo cyahatari cyabaye nibaza ko hari wenda niyo umubyeyi agushyigikiye biguha n'imbaraga nawe zo kumva yuko mu by'ukuri wenda narakosheje umutima wawe narakosheje biribuze kumpa imbaraga zo kutazongera gukora ikintu nk'iki ngiki wenda ntongera kubabaza ababyeyi umubyeyi niwe wa mbere ugira inshingano zo gufasha umwana kuko ni nazo nshingano ze gufasha umwana agasubira mu murongo nta gikuba kiba cyaracitse kuko uyu munsi ndi proud ndanishimye cyane ko mfite umwana ariko iyo nk'ababyeyi bakujugunye hari abantu tungana hari abantu bafite abana tungana ariko kubera nk'ubuzima baba baranyuzemo ugasanga yaramuhishe akaba yanarongorwa n'umugabo atazi ko afite umwana ibyo biba ari ibikomere byavuye cyane cyane nko ku babyeyi cyangwa abantu bari hafi ye bamwereka ko yakoze ibintu bitabaho yabaye igicibwa noneho nawe mu kwidefanda ko akumva ko yahisha wa mwana agasibanganya n'ibimenyetso byakwerekana ko yigeze abyara urumva rero umubyeyi niwe muntu wa mbere wagakwiye kuba hafi y'umwana mu gihe afite icyo kibazo kuko umuntu asubira mu buzima kandi iyo agize abantu bamuba hafi nta kibuza ko yakomeza za ntego yari afite n'undi akazigeraho utekereza ko bari abantu bari abana tuvuge
byawe ufite 16 ans ukaje kubona ukabona no kuri 17 arongiye abyaye uwundi utekereza ko biraba bintu kiragiye kuki umuntu aba atafasha amasomo no byagenze cyane ni kese y'umusazi tu iyo ni indi kese iyo ni indi kese iyo ni indi kese nitanje maze numva mubiteye ubwo arababikora ariko sindagira amahirwe yo kuganira n'uwo muntu ngo mubaze se byagenze bite kuko nanone ubuzima butakwigisha ukaba wahura n'ikintu wenda ukagira imana ukakivamo hadaciye n'imyaka ibiri ukagisubiramo kandi uzi ko ari danje nibaza ko aba ari ikindi kibazo cyo mu mutwe wenda simba judgings ariko ntago ndaganira n'umuntu gusa ndabazi ndabumva narababonye ariko na danje nguri njyewe ntago namba numva hari abantu batagira ubwoba birabiri ngo subira namaho warahabutse birahahamura kubyara ukiri mutoya noneho kongera yego kongera bya mugani haba harimo ikindi kibazo umuntu atamenye icyo ari cyo ariko mu by'ukuri umuntu yakagombye kwigira mu makosa aba yakoze mbere cyangwa se aba yabayeho cyane cyane umuntu wakiri n'umwana bishobora no kugwirira bishobora no kuba ari n'ibintu utaruzi nibaza ko nibyo gutwita umuntu abataranabasha kumenya mu by'ukuri ibyo ari byo of course ubutazi ni ushobora no kumara amezi atanu twita utarabimenya shangiyemo yabimenye igize nkane menya nibwo namenye ko nibwo amenye kutwita umaze amezi ane nge ntabwo nari nzi uko umwana atwita nari nzi ko gutwita ari iby'abamama bakuru niko nari mbizi so urumva rero harabaye ye baba ubimenye byagenze gute icyo gihe ukibimenye nibimenye mama niwe wabimbwiye ariko na yabimbwiye nanjye maze kubikeka maze kumva ko ari byo ko nari nanutse nari mfite mu ndato cyane nkabona ndi kubyibuha mfite apeti nyinshi n'ibitotsi byinshi niko kuntu nashakaga kubyibuha ukumva ni byiza nkumva ndishimye nkumva ndishimye ariko nkakomeza nkinga bisanzwe nta kibazo na kimwe nari mfite mama rero yarabibonye arabimbaza ndavuga ngo karabaye ndabyemera nta kintu nigeze ambwira kibi twarakomeje nyine dukomeza urugendo rw'ababyeyi tujya kwipimisha n'ibintu byose by'ababyeyi ariko birarangira ariko nyine nabonye amasomo umaze kubyara bituma mvuga ngo ubungubu ntabwo nabyakongera nabitekereje mama wawe ni imfura cyane mpise nibaza ukuntu abamama b'abanyarwanda yahita yifata atya ete mbwira byagenze gute oya niko niko oya pe ni niko muko nk'ibyo ni ibicyo unzaniye urabibona nyine mu by'ukuri n'ubundi umubyeyi wese ntabwo bimushimisha ariko icy'ingenzi ugomba kumenya ni uko ntacyo uba uri busubize inyuma yego umwana aba yabayeho ubu uri nyirakuru ugomba kubyakira neza rero kugira ngo n'umwana azakura avuga ngo grammaire n'umwana wawe akomeza avuga ati mama ntabwo umuntu akenera umubyeyi mu bihe byose ariko cyane cyane iyo ari hasi kuko umubyeyi niwe wa mbere ukubwira uguha ituze uguhumuriza ukumva urakomeye kuko abantu bose niyo bavuga uriya mwana rutwite ariko mama yakubwira ati humura wumva nta kibazo na kimwe ufite nta n'ikibazo n'umwana washobora kugira ibyo byo nibyo ariko iyo umubyeyi wawe yagushyize ku karuhanda yagututse hanze nabo bakamufasha urabyumva birababaza kandi bigira ikibazo ku mwana na nyina yego okay none se fiance akunda umwana wawe cyane mbese bibona ukuntu wese ubyemera we cyane yego komana ubwo se urumva twaba duhuza iyo niyo kriteriya ya mbere wagombaga kuba kuba nk'ubwa byene ngo turahuza kandi ikintu cya mbere nkunda n'umwana wanjye ubwo urumva rero nimba duhuza agomba kuba
ariko urukundo rumwe n'urwawe cyangwa byenda kongana umwenda ntibyangana ariko byenda kongana kuko umwana n'umubyeyi n'ibindi bindi nanatuma kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ndagira ngo none umfashe kugira inama abakobwa by'umwihariko abakobwa badukurikiye abakobwa bakiri batoya inama zo mu byiciro bibiri hari abifuza kwinjira muri sinema bifuza kuza mu musitari nkawe harimo kandi n'abandi noneho nshaka ko none uri buze kuza kugira inama kugira ngo nti bazitware neza umugani wa Grace nibambwiye ngo ntibazabatembereze azabatembereze nibitwara nabi bazabatembereza nyine n'ese si ibintu bisanzwe ibyo ngibyo byo ni rusange gutembera nabyumviye kuri ya Grace niyo terme ya mbere nabo baramutembereje bamujyana Miami senye baramutembereje inama nagira nk'abana bashaka gukora ibintu bya filme nahira ku babyeyi babo mbabwira ko bagomba kurekura abana yego hari igihe ababyeyi ba kera yari kubwaga tugomba kwiga ibi ugomba kwiga ibi ugomba kwiga ibi nta mwuga udakiza kandi ikintu umuntu akoze agikunda kimubyarira umusaruro kuko ikintu umuntu akunda nicyo abasha gukora neza ikintu umuntu akoze neza rero cyose kibyara umusaruro abana benshi bagira ibibazo byo kuvuga ngo na donc reka mbanze njye kwiga njye kwiga imibare na physique nimara kubibona kugira ngo ntababaze ababyeyi cyangwa kugira ngo nitwe gutya na gutya nzakora sinema ugasangaje gukora sinema atayizi nta kintu azimo noneho akabura byose akaba yarataye umwanya muri biriya ntabikore akaza guta umwanya muri sinema nabyo ntabishobore so ababyeyi rero nabasaba kurekura abana babo akareka umwana akiga ikintu ashaka kandi akunda ibyo byo byose hari agahararo hari ukuvuga ngo nzaba nkanana kuko umukunda ariko udafite utari talented hari n'uko ubona umwana wawe pe ukavuga ati uyu mwana arabikunda so nasaba rero ababyeyi ko bareka abana bakajya mu bintu bakunda kuko akenshi usanga aribo babafunga ya hanyuma rero umwana nawe wagezemo ibintu bya showbiz bibamo babyita kate cyangwa se navuga nk'ibishuko cyane cyane umuntu winjiye mu bintu by'abastar hari igihe yinjiramo avuga ngo ndashaka kumenyekana nanjye ndashaka kwiruka no genda buhoro uzagerayo niwirukanka ushobora kugera imbere ushobora kwihuta ugera imbere ho gato ariko ugahagararira habamo ibishuko habamo kuko ibintu byose burya akenshi kuko uba ugenda uvuga ati ndashaka gukina ndashaka kugera aha nanone ugomba kwihanganira urugendo kuko rungana donc ntuvuge ngo kuko muri City Made nkeneye gukina muri City Made ibyo bari busabe byose niyo bansaba kuryamana nawe ndabyemera niyo bansaba gukora ibi no ugomba kumenya icyo ushaka ukamenya kuri ushaka kugera mbere yo gutangira kugenda kandi ukagira kwihangana muri wowe mu gihe uri mu rugendo ya hari umuntu utangira nkanjye naratangiye ngira imana ntangirira ahantu heza ariko siko bose batangira kandi nta none kuba utangiriye ahantu bigoye ntabwo bivuga ko utazagerayo niyo nama nagira cyane cyane abana b'abakobwa bakunda kumva ko ndashaka kuba umustar vuba so ikintu cyose kiri butume mba umustar ndagikora ya abantu b'abastar kenshi usanga bavuga ngo donc bakunda kugendera cyane cyane mu biyobyabwenge sibyo ntabwo wenda ari bose ntabwo ari twese ariko usanga nk'abastar bakunda kugendera nko mu bintu by'ibiyobyabwenge iki so wa mwana ugitangira akumva ko kuko uyu nguyu ameze gutya reka nanjye mere gutya nibwo nzamera nkawe kuko ambwiye ngo ngwino mu kabari turareyo si kuri filime gusa no ku miziki no ku bintu byinshi byinshi usanga rero bikwica mbere ugashiduka
ababyeyi bawe barishyuye minerivare urabatengushye ari nawe ubwo ntugeze ku nzozi zawe nagahinda inama nabagira ni ukubanza kumenya ngo ndashaka iki kandi ndashaka kugera so inzira yose wajyamo ukihangana ukavuga ati ngomba kugerayo hanyuma noneho babakobwa bandi rero bacu tudashaka ko bazatembereza binama babagira cyarira abakobwa ni danje abakobwa badashaka ko bazabatembereza ina kenshi biterwa n'abahungu badabada kundi inshingano yego akumva ko yabyaye kandi ntabwo yabiteguye agahita yicikira akavuga ati ibi ntabwo nabivamo yego biragoye rero kureba umuhungu bwa mbere cyane cyane iyo ukiri n'umwana ngo uvuge ngo uyu nguyu aranshakaho iki izo niyo mpamvu rero umukobwa umutegarugori w'u Rwanda umwari nako agomba kwirinda so kwirinda rero nuku njyewe ubundi mu buzima bwanjye shingira ko umuntu iyo azi icyo ashaka aragikorera yego ya ukamenya wenda twebwe badutembereje tukiri abana taranamenya n'icyo dushaka utazi nimba abana guteye inda ntakiri mu gicubizi ariko ubu ngubu bibabaje ko umwana cyane cyane hari ababyeyi bataganiriza abana wenda umwana akazumva ibintu bishyashya ndabyumviye muri bagenzi be ariko nanone nk'umukobwa mukuru njye mbona ikibazo kiri mu bana bakiri batoya kandi ibyo bibazo by'abana batoya biterwa n'ababyeyi babo batabaganiriza batabumva batabaha umwanya bituma rero umwana akenshi afungukira ku ishuri kuri YouTube akavuga ati ako bino bintu naracitswe ibiki inshuti ye best friend amubwira ikintu ati kumbi urumva rero abana bari muri icyo cyiciro akenshi nibo batwara amada batabiteganyije bakabatembereza kuko nanone bafata ba batipe bakiri batoya nabo bataraba amacuwa bagenzi babo nawe akavuga ati izi nshingano nanjye sindishe basha kwirera wimeza abana rero akaba gutembereje gutya ibyo byose ndibaza nk'abantu bakuru ajya kubikora abizi abo bana rero nibo bafite ikibazo ari bonyine dusaba ababyeyi kujya baganira n'abana babo bakabaha umwanya uhagije bakabumva bakabakurikirana ntibaterere iyo ngiyo ngo akazi kabaye kenshi ngo umwana namuhahiye ngo namuhaye na minerivare hari igihe aheruka muhera ku gipangu akongera akareba amasaha ko ageze yo gutaha ariko ibindi atabihaga tutamenye uko byagenze rero umwana yarangiritse nawe ubwe atabizi yego wawe narakoze cyane urakoze cyane ndibaza yuko inama ugiriye abakobwa n'abandi muri rusange bari badukurikiye ndibaza yuko hari ikintu kiziri buze kuza kubamarira wenda hari ikintu biri buze kubamara kubera yuko ibyo urimo kubabwira ibyinshi uri kumwe kugendera nawe kuri experience yawe ntabwo ari ibintu bivuye hariya hakurya ni ibintu nanavuga nawe yanyuzemo kandi byamuhaye kuba nyine ari nanone uyu munsi dutumira kugira ngo tuganire kubera izina afite kubera aho yabashije kugera ni ikintu gikomeye cyane wabashije gukora ndagushimiye warakoze k'umukobwa mwiza nyine wabashije guhangana n'ibyo bintu byose bikomeye ariko kandi ukaba wabashije kuba uruburiwe uyu munsi wakoze cyane rero ku mwanya waduhaye wakoze namwe kuntumira muzagaruke muzagaruke rwose dukunda abashyitsi dukunda abagaruka mwakoze kubana natwe namwe mukomeze kugira ibihe byiza bye.